Banza perezida atabizi, ibintu byo gufunga insengero ni icyaha. Ah, ah, ndabizi. Ntabwo nshaka umpa ruswa ngo munjyaho mu izina ryiza ngo buriya byabaye ko atabizi kandi mbizi, ahubwo sinabishaka na busa. Ibintu by'akajagari aho ariho hose, noneho niyo byaba biri mu madini, ntabyo ushaka, nzabirwanya rwose. Niyo mpamvu mwebwe nk'abadepite n'abandi mufatanyije n'izindi nzego, hajyeho uburyo buyobora abantu mu nzira yumvikana, budafite uwo buhutaza. Iyo mvuga budafite uwo buhutaza, ntabwo mvuga muri abo ngabo babirimo bakora ibyo. Aha, baba bakwiye guhutara. Abo mvuga badakwiye kugira icyo bahutaraho ni aba baturage mukwiye kuba muyobora, Abanyarwanda nibo mvuga. Abanyarwanda mubeshya, mubeshya mukabajijisha, mukabatwara aho badakwiye kuba bajya, mukabambura na bike batunze, mwebwe mukabigira ibyanyu, bigomba guhagarara byanze bikunze. Icya gatatu rero, noneho njye nzabagiraho inama, nabyo mukakireba niba atari ko bikwiye. Aba bantu bateka umutwe bakanyura muri ibi by'amadini, mu makanisa, mu biki, bakambura abantu ibyabo, bagatwara amafaranga, umutungo wabo, biraza gutuma dushyiraho umusoro. Buri muntu araza gutunga, umuntu ajye asorera icyo yinjije. Waba wakinjije ku binyoma, wabeshya abantu ukabatwara ibyabo, igihe urwo rubanza rutaracibwa rw'uko ibyo wakoze ari ibinyoma cyangwa iki, bikabanze hajyeho umusoro. Naho gukora bizinesi uyinyujije mu nsengero ngo ntawe uza, ayo wiba abaturage ati nibura tuzayagabana. Yes, ajye muri leta, ajye gufasha abo tuzasanga baragiriwe nabi. Ako kajagari gacike, kandi ntaho bihuriye. Iyo bari aho babivuga barabidramatizinga, barabikabya, bigasa nkaho leta yafunze insengero, yafunze ibintu byacitse, bikavuga mu isi yose, bigasa nkaho hateye ikintu cyo kwanga kwemera, cyangwa cyo kwanga Imana, cyangwa cyo kugira mureke kubeshya. Abantu bareke kubeshya, ntaho bihuriye. Ntabwo uzaza witwikiriye ikinyoma cy'Imana ngo wice abantu. Abo amakanisa wabanje ugahera kuvuga ngo ariko ubundi yagiyeho ate amakanisa, cyangwa ni iki, ni iki? Ukabona amakanisa mu Rwanda, ngo amakanisa bafunze ibihumbi, amakanisa ibihumbi ni iki? Mwarwaye iki koko Abanyarwanda? Ariko ngira ngo ni ibibazo byo kuba Abanyafurika. Abanyafurika dufite ikibazo rwose. Imbaraga twari dukwiye kuba dukoresha gukemura ibibazo bya buri munsi bitureba, biduha umutekano, bituzamurira ubukungu, bituma Umunyarwanda atagira inzara, atagira biriya bibazo navugaga zose, mugiye kuzimarira mu bintu. Ko twagize iki kiganiro, tukakiganira bihagije, ndetse bigasa nkaho hafashwe umwanzuro, habaye iki nyuma yaho ku buryo twongera tugasubira hahandi? Ubu koko mwebwe nk'Abanyarwanda, n'aba bicaye, mwebwe abadepite mwicaye hano ubwanyu, ubu hejuru yo kuba umudepite, mwumva mufite aho mushingira ku buryo buri wese muri mwe yagira ikanisa mu gikari cye, ukaba umudepite, ukaba umupasitori, ukagira ikanisa, warangiza erega abantu bakishyura, bakabishyura n'udafite, na wa wundi wabujije ibikorwa byari bikwiye kuba bimuha amafaranga, agomba kwishakamo amafaranga akuzanira akaguha. Ni ukuvuga rero, abantu bavugishije ukuri, ayo makanisa amwe yagiyeho kugira ngo abantu bakamure na duke abantu bafite, bibonere umutungo wabo. Ni iki? Ni indwara ki? Ugahura abo rero bameze batyo, hari n'ubwo ugira uti wenda bifite ishingiro, ariko wenda niko mubyumva, sinzi, usibye ko bamwe tutabyemera. Uhuye n'umuntu aravuga ngo urareba nijoro nari ku musozi kanaka, nabonekewe, nahuye n'Imana, navuganye nayo. Wahura n'undi akakubwira nawe ukundi Imana ibyo yamubwiye. Wahura n'undi ni umuhanuzi, arahanura ibizaba ejo kuri kanaka no kuri kanaka. Mbere na mbere njyewe mpuye nawe ukambwira ibyo, nabanza kukubaza niba utari umusazi. Ugomba kuba uri umusazi, niho nahera. Icya kabiri, nagusaba ubuhamya, evidence. Ibi ngibi uvuga yuko warayihuye n'Imana, ibyo yagutumye cyangwa yakuntumyeho, nyereka gihamya. Ariko Abanyarwanda mwarapfuye mugera aha ngaha ku buryo umuntu aza akabarindagiza, ari umuntu warindagiye akaza akabarindagiza, mugakurikira, ntibibe hamwe ntihabe handi, bikaba ahantu amagana ibihumbi. Igihugu se ubwo kiba kikiriho ko mwashize mutabaho? Ariko ubundi ibijya kubaho byo hari ibyo twari tumenyereye, hari ibyo twavutse, bamwe muri twe tunashaje turabisanga byamenyerewe abantu. Ibyo ntabwo nzirwa njya kubibaza, nubwo niyo naba hari hatari ibyo nemera, nta mpaka najyamo cyangwa nta rubanza najyamo, ndabyihorera bikamera gutyo. Ariko ibindi by'amafuti bidusanga hano, mwebwe abantu bakuze, abantu bazima, abantu mufite ibyo munyuzemo, umuntu akaza akarindagiza igihugu cyose, agafata igihugu akakigira ingwate, namwe mukarindagira mugakurikira. Uwaturuze se ubwo yarakarabiye wa mugani w'Ikinyarwanda. Aho ni ngo muri aho mwagiye mu mashuri, mwarize, mwaraminuje, muri aho muri abantu b'abirasi, ba bandi ba VIP, warangiza. Ugashukwa n'umusazi ukamukurikira, ntunamubaze utari kurantwara he. Ariko ahandi muranabizi, hari n'abo bicaga, hari n'ubwo abantu bica. Niba mujya mukurikira amakuru, simbizi, nko mu bindi bihugu umuntu umwe atyo w'umusazi agatwara abantu, akabatwara ahantu, abantu benshi magana angahe, akababwira ibyo bakora, akababuza kurya, akababuza gufata iki, akababuza kugira gute, abantu bagapfa. Murabizi, murabumva, murabikurikira, cyangwa n'ibyo mpimba? Ibyo byose nibyo mushaka mwebwe, nibyo mushaka kubamo, ibyo mushaka. Ubu muraha muhagarariye abaturage b'u Rwanda, barabatoye ngo mwarangiza n'ibyo murimo. Niba mushaka kuba abapasiteri, muve mu budepite mugende muba abapasiteri. Ariko nabwo mbere y'uko muba abo bapasiteri cyangwa muba amazina yabo sinyazi neza, ibyo bindi mujyamo, mujya gushuka abantu mukabahanurira, wabanje ukihanurira se wowe, urajya guhanurira abandi bantu ngo babwire ngo bazaba batya, wowe wabanje ukamenya ibyo uzaba wowe. Uraho uri icyo uri cyo ntazi, urajya gushuka abantu ngo biragenda bikajya no muri politiki, ni nko kuyobya abantu bakajya mu bwonko bwawe bakaguhindura uko ugomba gutekereza, uko ugomba gukora buri kintu. Ibyinshi bizanaturuka no hanze byo kuza kuvuga abahe Abanyarwanda ukuntu bagenda n'ibintu bakora, mureke tubazanemo urujijo, bakaza bigize ibitangaza namwe mugakurikira, ntawe utekereza, ntawe ubaza, ntawe ugira ati. Muje, hari case, hari izindi manza nyinshi ngira ngo abashinzwe ubutabera bamwe barabizi. Erega hari uburyo bwinshi bwo kwica abantu bagapfa bakaremba, cyangwa ukabambura ibyabo na bike bari bafite bakayobora. Hari abandi baza bakubwira ko bagiye kukugira umukire, ukabanza kwaka duke wari ufite, uteza n'igihumbi aho ukakizana, bakaguha bitatu, ukagenda ukavuga, uriya muntu uzi uko abigira, ukongera ukagaruka. Watanze igihumbi, wavanyemo bitatu, bikajya kurangira bakuvanyemo 20. Ibyo nabyo ntimubizi, ntibibabamo hano, hari utabizi? Ibyo rero byavuye naho bijya no mu madini, bijya no mu nsengero, bijya mu ki, nabyo biba bityo. Ubu Abanyarwanda mwararindagiye, mufite icyo kibazo. Ariko ubundi izo nsengero cyangwa ayo madini n'abayayobora ni iki? Ubundi ntibifite uko bigomba kujyaho. Niba ari ibintu, hari amategeko abigenga. Niba byujuje ibyangombwa, ibyo birumvikana. Mwebwe nk'abadepite muzashyireho n'uburyo bw'ibyo byangombwa ni ibiki. Maze rero baragiye ukuntu babarindagiza umuntu waje akora ikibi ariko yitwikiriye Imana. Bari kuvuga ngo ariko se umuntu uvuga ibintu by'Imana ndamuvugaho Imana ntinyumva nabi. Ariko uyu muntu uko ari nkawe, nawe uko ari umuntu nkawe, wagiye ahubwo we wagiye kumwemerera guhinduka Imana gute? Ni umuntu nkawe, ntabwo ari Imana. Ibyo avuga n'ibyo akora uba ukwiriye kugira icyo ubibazaho. Ntabwo muri mwese mwabindindagizi mukaba gute, u Rwanda bakarusenya ejo mugasanga n'ibi byose tuvuga dushaka gukora biteza igihugu imbere, Hari umuntu waje abica mu mutwe ku buryo n'inshingano mufite, cyangwa ari ibyo mwagombaga kwikorera mwebwe ubwanyu, ari n'ibyo mukorera igihugu, mukabivaho mukajya ku bindi. Icya mbere, ibyo byose mvuga, hari amategeko ariho, cyangwa se niba ashaka hari biri na ngombwa kuyanoza, hari ibitari biriho muri aya mategeko. Muri hano n'abandi Banyarwanda mushyiraho ayo mategeko atugenga tugomba kubahiriza, kugira ngo tutaza kuba abantu bari aho bintuza gusa. Gusa bigomba kubahirizwa rero. Ibitubahirije amategeko ntibikwiye kubaho. Ubwo nabwo nabonye ku media bavuga ngo ibi bintu ariko banza perezida atabizi, ibintu byo gufunga insengero ni icyaha. Ndabizi. Ntabwo nshaka wumpa ruswa ngo munjyaho mu izina ryiza ngo buriya byabaye ko atabizi, kandi mbizi. Ahubwo sinabishaka na busa. Ibintu by'akajagari aho ariho hose, noneho niyo byaba biri mu madini, ntabyo nshaka, nzabirwanya rwose. Niyo mpamvu mwebwe nk'abadepite n'abandi mufatanyije n'izindi nzego, hajyeho uburyo buyobora abantu mu nzira yumvikana, budafite uwo buhutaza. Iyo mvuga budafite uwo buhutaza, ntabwo mvuga muri abo ngabo babirimo bakora ibyo. Abo bakwiye guhutara. Abo mvuga badakwiye kugira icyo bahutaraho ni aba baturage mukwiye kuba muyobora, Abanyarwanda nibo mvuga. Abanyarwanda mubeshya mukabajijisha, mukabatwara aho badakwiye kuba bajya, mukabambura na bike batunze, mwebwe mukabigira ibyanyu, bigomba guhagarara byanze bikunze. Icya gatatu rero, noneho njye nzabagiraho inama, nabyo mukakireba niba atari ko bikwiye. Aba bantu bateka umutwe bakanyura muri ibi by'amadini, makanisa, mu biki, bakambura abantu ibyabo, bagatwara amafaranga, umutungo wabo, biraza gutuma dushyiraho umusoro. Buri muntu araza gutunga, umuntu ajye asorera icyo yinjije. Waba wakinjije ku binyoma, wabeshya abantu ukabatwara ibyabo, igihe urwo rubanza rutaracibwa rw'uko ibyo wakoze ari ibinyoma cyangwa iki, bikabanze hajyeho umusoro. Naho gukora bizinesi uyinyujije mu nsengero ngo ntawe uza, ayo wiba abaturage ati nibura tuzayagabana. Yes, ajye muri leta, ajye gufasha abo tuzasanga baragiriwe nabi. Ako kajagari gacike, kandi ntaho bihuriye. Iyo bari aho babivuga barabidramatizinga, dramatize it, barabikabya bigasa nkaho leta yafunze insengero, yafunze ibintu byacitse, bikavuga muri isi yose, bigasa nkaho hateye ikintu cyo kwanga kwemera, cyangwa cyo kwanga Imana, cyangwa cyo kugira mureke kubeshya. Abantu bareke kubeshya. Ntaho bihuriye. Ntabwo uzaza witwikiriye ikinyoma cy'Imana ngo wice abantu. Abo bantu wica ni ab'Imana. Uburenganzira se urabuvana hehe? Nanjye mfite uburenganzira, ubwo wenda nanjye nabuhawe n'Imana, bwo kurengera abayo. So ntabwo waza ngo untere ubwoba ngo nta ntambara. Rwose bigomba guhagarara, ndabibabwira, kandi bihagarare bitaragera kure cyangwa bitere n'ibindi bibazo bitoroshye. Bihagarare, bihagarare. So abari bazi ko ntabizi, ndababwira ngo ndabizi cyane rwose, kandi nsubiremo, bikwiye guhagarara, bikagira uburyo binyuramo. Kigiye kubakwa, kigiye kubaho, hanyuma no mu nzego za leta, abazikorera, abazirimo, abafite uko bemera, ibyo bemera, ibyo bakurikiza, babikurikize mu buryo bw'amategeko, batandukanye ibintu, batandukanye kuba minisitiri ukaba n'umupasitori at the same time. Aho ngaho turahitamo kimwe. Ntabwo ari icyaha, ushobora kubiba byombi, ushobora kuba ibintu byose, ariko kugira ngo tutangiza akazi dushinzwe gukorera Abanyarwanda, bigomba kugira uko bitandukana.